Ubwo umukobwa witwa Kamera aza muri bar, asaba icyo kunywa. Umuhungu wamuseriviye, wamuhaye icyo kunywa, we yitwaga Alejandro. Yari umunyarugwiro, asetsa kubi, hahandi umuseriveri agwa neza guseriva, kuganiriza nk'abamaze imyaka muziranye. Bakirebana bombi barashimana, bimwe benshi bita love at first sight, rwa rukundo ukunda umuntu ukimubona bwa mbere. Umukobwa akunda umusore ariko atamuzi neza. Nyamara umukobwa we yari umunyamahoro, umukobwa witonda, utuje, kandi wa wundi ukunda gusenga by'ukuri. Yari umukobwa muzima utarigeze yishora mu ngeso mbi na gato, kandi noneho yari inshuro ya mbere agiye gukundana n'umusore uwo ari we wese. Umukobwa kuza muri iyo bar, yaje yatumiwe n'inshuti ye, itinda kuza gato, undi nawe abasabye icyo kunywa. Nyuma y'uwo munsi umukobwa yakomeje kujya aza muri iyo bar, mu by'ukuri atari uko ahaza umuntu runaka, ahubwo ari wa musore yahabonye akumva aramukunze. Alejandro abonye Kamera, nawe umutima uranyeganyega, atangira gushaka uburyo yamutereta, musaba gusangira, mutumira ko basangira akantu. Ariko umukobwa ntiyanywaga inzoga, yari umukirisitu cyane, kandi urumva ko kumuseduwiza ntibyari bworohe. Gusa buhoro buhoro batangiye kujya bavugana, nyuma baza no gukundana. Hashize igihe kitari kinini bakundana, umunsi umwe umusore abaza umukobwa niba byashoboka ko yamuraza. Umukobwa ati: "No, no, no, keretse nyuma y'ubukwe bwacu nibwo nakora ikintu nk'icyo." Umusore bisa nkaho byamurakajemo ukuntu, ariko yihagararaho, ati: "Bon, none se niba dukundana harabura iki ngo tubane? Reka dushyingiranwe." Umukobwa nawe mu mutima ati: "Ndatomboye kweri, ntomboye umusore mwiza ufite gahunda, uzi icyo ashaka, utari nka ba basore baba bashaka gutesha igihe abakobwa gusa." Umukobwa arabyemera, bemeranwa kubana nk'umugore n'umugabo. Vuba cyane couple yahisemo igihe cyo kubana, ishaka itariki. Mu gihe bari mu myiteguro y'ubukwe, bagura ibintu, bajya kwigera imyenda, umukobwa yatunguwe no kuba nta muntu n'umwe wo mu muryango w'umusore wagaragaye. Umukobwa abajije fiancé we ubusobanuro bw'icyo kintu, umuhungu nawe ati: "Mu muryango wanjye nta muntu n'umwe uba hafi aha, bose baba mu kindi gihugu, kandi nta bushobozi nabona bwo kubategera bose, kandi nabo ntabwo bafite." Ibyo ngibyo byarumvikanaga cyane ko burya ubukwe mu bihugu bimwe na bimwe ari umuhango usanzwe nk'indi yose. Ushatse urabyoroshya cyangwa se ukabikomeza. Abageni bashobora gushyingiranwa ubwabo ari babiri na padiri ubasezeranya gusa, nta wundi batumiye, kandi ubukwe bugataha neza. Umukobwa nawe rero byaramutangaje, ariko nanone ntiyatinda kubyumva. Ubwo umuhungu bose baramwizera, yewe bumva banamugiriye impuhwe kuba agiye kwimariya nta muntu n'umwe wo mu muryango we uhari. Habura iminsi 2 gusa rero ngo bashyingiranwe nk'umugore n'umugabo, umusore asura umukobwa, asanga umukobwa ari kurira byacitse. Alejandro ati: "Hi honey, byagenze bite? Ufite ikihe kibazo? Kuki utambwiye? Niki kitagenda?" "Trust me, I'm crying over joy. Ndimo ndarizwa n'ibyishimo, ndimo ndarizwa n'uburyo mbonye umugabo w'inzozi zanjye, ndikurizwa n'ibyishimo, nkubwize ukuri. I still can't understand how I got to be so damn lucky to meet you. Sindabasha kumva uburyo naba umunyamahirwe bigeze aha nkagira umuntu nkawe. Iki gihe cyose gishize wubashye umwanzuro wanjye, nubwo bigoye ariko waranyumvise. Umbabarire kuba ntarabashije kukwizera ku munota wa mbere ubwo wansabaga ko twamara nijoro, ibyo nkakubwira ko ntabikora, ahubwo ubu niteguye kubikora nyuma y'umunsi w'ubukwe bwacu. Nuko nari mfite ubwoba bw'uko ushobora kundeka umaze kubona icyo ushaka. Mbabarire kuba narabaye selfish, mbabarire kuba narikunze ngakabya. Ubu noneho ndi uwawe kandi ndakwizera." Alejandro yaratunguwe cyane, ariko nk'umusore ntiyapfusha ubusa amahirwe, koko yabonye icyo yashakaga. Umukobwa yarishimye iryo joro bitabaho, ati: "Let me tell you something, iri joro sinzigera ryibagirwa na rimwe mu buzima bwanjye." Bukeye mu gitondo baratandukanye, imyiteguro y'ubukwe nayo yagombaga gukomeza. Ku munsi w'ubukwe ababyeyi b'umukobwa, inshuti n'abavandimwe bose babukereye, bishimiye umunsi udasanzwe w'umukobwa wabo. Umukobwa wari urimo gusa neza bidasanzwe mu ikanzu y'umweru, we n'umuryango we bagera ku rusengero kare, bategereza umusore. Ibirori byenda gutangira, barategereza, barategereza, barongera barategereza, umukwe baramubura. Bageze aho batangiye kurambirwa, buri umwe arimo yisuganya ngo yisubirire mu rugo, inshuti ya Alejandro bakoranaga muri ka kabari iraza, bose barikanga nk'aho umusore wenda hari ikibi cyaba cyamubayeho. Ya nshuti y'umusore mu bwoba bwinshi, ubona n'ikimwaro nawe isoni zamukoze, ati: "Alejandro ntakije, antumye ngo mbwire Kamera ko yahinduye ibitekerezo, atagisezeranye, kandi ngo umwihanganire kuba bikoze ku munota wa nyuma." Umukobwa icyo yakoze, yarunamye akuramo inkweto, ubundi asohoka yiruka. Koko papa we abuza abantu bose bashakaga kumukurikira kumwirukaho, ati: "Nimumwihorere." Nimumwihorere, mumureke aka kanya, icyo yumva akeneye ni ukuba ari wenyine. Umukobwa yarirutse, ariruka, ageze aho yumva ananiwe, agenda buhoro, yambaye ibirenge, aracyari muri ya kanzu y'umweru yatangiye no kwanduzwa na maquillage ziri kumanurwa n'amarira. Umukobwa arimo ararira, ari kuvuza induru nk'umusazi, nta kigenda. Urabona ko umunsi ubaye mubi. Akomeje kugenda, imbere ye yahabonye umusore usa nka Alejandro. Icyo ntabwo aricyo cyari kibabaje. Icyaje kumushengura kikamumenagura umutima ni ukumubona atari wenyine. Alejandro yari mu muhanda, arimo asomana n'undi mukobwa hafi y'urusengero yari busezeraniremo na Kamera. Umukobwa yabuze icyo akora, yegera umusore n'amarira menshi, arimo yihanagura, arimo apfuna, ati: "Urakora iki hano? Ndabizi ko iki kintu nkoreye uzacyicuza ubuzima bwawe bwose, kandi iteka nzahora nkwibuka nk'ikosa rikomeye ry'ubuzima bwanjye." Alejandro araseka cyane, ati: "Will never regret anything, never, nta na kimwe nzicuza." Kamera n'ikiniga cyinshi, hahandi ubona ko umuntu afite agahinda gakomeye, ati: "Urakoze kunyereka uwo uriwe." Umukobwa asubira mu rugo n'amarira atagira ingano, umutima ushwanyaguritse, asa nk'uwutwaye mu ntoki. Yararize icyumweru kirenga kirira, yewe yaratekereje no kwiyahura, ariko inshuti n'umuryango byarahabaye. Aha ni hahandi umuntu nta ndyo n'imwe aba agishobora, nta mwenda n'umwe abona ukimubera, nta musore mwiza n'umwe aba abona ukibaho. Aha ngaha uretse Imana yonyine, aho ubundi aba ageze kure. Depression, disappointment, agahinda, guhemukirwa no gutakaza icyizere mu rukundo nibyo byiyumviro byonyine byiberaga mu mutima. Imyaka yakomeje guhita, ariko Imana ni nziza. Kamera yongeye kugwa mu rukundo nanone, yongeye gukunda no kwizera, abona umusore mwiza umukwiriye, umukunda, umwubaha kandi umwitaho. Babyarana abana babiri, agira urugo rwiza. Ariko se niki cyabaye kuri Alejandro? Alejandro nawe burya ntibyaje kumworohera, cyane ko ari nawe waje gutangaza iyi nkuru ndi kubabwira. Alejandro ati: "Imyaka irenga 20 irashize kuva aho mpemukiye Kamera, nkamukoza isoni mu rusengero. Umukobwa Kamera yansanganye nawe kuri wa munsi w'ubukwe bwacu nishe yari undi mushya narimo ntereta. Amaze kumenya ibyanjye na Kamera, amaze kumenya iyo nkuru, nawe yarandetse, ndetse anabisakaza hose. Inkuru yanjye buri mukobwa wese mu gace yarayimenye, yewe ntekereza ko ari no mu gihugu cyose. Nagerageje kongera gutereta, ariko nta wundi mukobwa nabashije kubona. Buri umwe wese negereye ati: 'Ntawakwemera umubazi w'imitima nkawe.' Ahantu nakoraga, nyiri bar, nyirakabari, yari inshuti ya se wa Kamera, nubwo twembi nta n'umwe wari ubizi. Uwo munsi inkuru yanjye na Kamera imenyekana, nawe yaraye anyirukanye. Nagerageje gushaka akazi hirya no hino, ariko izina n'isura byanjye byari ikimenya bose. Nta muntu n'umwe washoboraga kongera kunyizera. Nyuma naje kubona akazi, ariko mu by'ukuri kadahuye na gato n'ako nifuzaga. Ubuzima bwambereye bubi kugeza ubwo nta nshuti n'imwe nasigaranye. Nashatse Kamera ngo musabe imbabazi, ndamubura, ariko nyuma naje kumubona. Burya icyo umutima ushaka amata aguranwa itabi. Byaramvunnye, ariko ndamubona. Ngize ngo ndamusaba imbabazi, ati: 'Nta nubwo wibuka amagambo wambwiye? Ntabwo wibuka amagambo wavuze? Wavuze ko nta na kimwe uzicuza. None ubu uri gukora iki?' Umukobwa nta n'isegonde na rito yampaye ngo antege amatwi, byibuze yumve icyo nashakaga kumubwira. Icyamvunnye kurusha ibindi si uko atambabariye, ahubwo byibuze ni uko atampaye umwanya, byibuze n'iminota 10, ngo mubwire icyari kindi ku mutima. Nibutse umunsi wa mbere mubona aza muri bar, nongera kwibuka inseko ye ubwo twari tukishimye, nibuka nanone ku munsi w'ubukwe mushengura umutima, nkumva icyasubiza ibihe inyuma nakwikosora, ariko ibyo byari impossible, ntibyari bushoboke. Rimwe na rimwe ubu mbona Kamera n'umugabo we n'abana b'uburyo banezerewe, amarira agatakara, nkavuga nti iyo ntaza guhitamo kuba imbwa, ubu aba ari njye mugabo, wari nanjye papa w'abana be. Ubu nibera ku kirwa cya njyenyine. Nifuza gukunda ndetse no gukundwa, ariko bisa nk'aho ari inzozi zitazigera ziba impamo." Inama y'umunsi: burya ntawe utakwibeshya mu rukundo, kuko mu mutima ni kure. Hanze ahangaha hari abantu banezezwa no guhemuka gusa. Baravuga mu Cyongereza ngo: "Sometimes the love of your life comes after the mistake of your life." Urukundo nyarwo rw'ubuzima bwawe rushobora kuza nyuma y'ikosa rikomeye waba warakoze. Muri iyi nkuru buri wese yakuramo isomo rye, ariko muri iyi nkuru icyo nashatse kukwigisha ntabwo ari karma ya yindi izahorera umuntu, cya kintu kizakugaruka byanze bikunze, ya nyiturano wituye abandi ariyo izakugarukira. Ntabwo ari umusore mubi uri muri iyi nkuru wahemutse gusa tugomba kureba, ahubwo tunarebe n'umusore, umugabo wa Kamera, wabashije kumukiza ibikomere, akabasha kumugira uwo ari we uyu munsi. Ushobora kuba warahemukiwe inshuro irenze imwe, ebyiri, eshatu mu rukundo, yewe ukumva uranazinutswe, ariko hanze ahangaha beza baracyariho. Never lose hope, witakaze icyizere burundu.